bakunzi bacu ba Asir and Mary, tugeze muri wa mwanya mwiza, umwanya w'ingenzi aho tugiye kuganira nk'uko bisanzwe. Ikiganiro tugiye gukora uyu munsi ni ikiganiro cyiza cyane, ngira ngo buri wese abashe kugikurikirana. Ariko nk'uko bisanzwe mbanje kubasuhuza, kandi na Sheri wanjye arabasuhuje cyane. Mukomere, mahoro y'Imana nabane namwe. Ubu rero ni wa mwanya mwiza nk'uko musanzwe mudukurikira, tugiye kugira ibyo tuganira. Ariko mbere yuko dukomeza, reka nsabe umuntu wese aba utarakora subscribe kuri iyi channel, ndetse akaba atabashobora kuba yagira ibyo yandikaho rimwe na rimwe bitewe n'ibyo atumvise, kuko dufite ibiganiro byinshi twagiye dukora. Uyu mwanya rero yaba ari umwanya we, kandi nanasaba buri wese ubasha kuba yanezezwa na kino n'ibiganiro tugenda dutanga, ni na byiza yuko wabigeza no ku bandi. Mbere yuko rero dutangira, reka nsabe Sheri wanjye asenge, ahasigaye atubwire n'ibiza gukurikira. Dusenge. Turagushimiye Mana nziza, tugushimiye uyu mwanya wongeye kuduha n'umuryango wacu wa Asir na Mary. Tugushimiye ko wongeye gutuma twongera guhura n'abakunzi bacu kuri iyi channel. Turagusabye kugira ngo ibintu tugiye kuhaganirira bize kuguhesha icyubahiro. Amina. Kandi mwami nsabiye umugisha umuntu wese udukurikiye muri aka kanya, kugira ngo umuhe umugisha wawe, kandi umurindane n'umuryango we. Ubane natwe kuva dutangira kugera dusoza, mu izina rya Yesu mbisabye. Amen. Nk'uko boss yari amaze kubivuga, tugiye kuganira namwe kuri topic nziza cyane, ndakeka iri buze kubanezeza nk'uko n'ubundi bisanzwe. Tugiye kuganira ku kamaro k'ikiruhuko ku bagize umuryango. Akamaro k'ikiruhuko cyangwa se vacances ku bagize umuryango. Iyo niyo topic tugiye kuganiraho. Ntangira ndashaka kukubaza, ese kuri wowe ikiruhuko ni iki? Wowe udukurikiye, kuri wowe ikiruhuko ni iki? Urakoze cyane. Ikiruhuko buriya dukunda kubyitiranya, tugira ibiruhuko bigiye bitandukanye. Tugeze nko muri weekend, hari igihe tuvuga ko twagize ibiruhuko, yaba ari samedi cyangwa dimanche, ugasanga abantu babifashe nk'aho ari ikiruhuko. Ariko hari n'ibindi biruhuko bibaho, igihe mfata nk'ikiruhuko nk'iyo umuntu afashe nk'isaha imwe akaba aryamyeho akaruhuka, nabyo ni ikiruhuko. Hari n'igihe nabwo umuntu nyine ajya ku kazi, agira nimugoroba agataha, avuga nyine ko akazi agashoje akaba agiye kuruhuka. Ariko nk'uko yumvishe ubikomozaho, ni uko habaho n'ibiruhuko twita vakansi. Vakansi nabyo ni ibiruhuko. Ibiruhuko abantu bagira bigiye bitandukanye, ndetse ibyo biruhuko niyo tugiye mu bijyanye n'itegeko, itegeko ry'umurimo ku bantu bagira akazi bakora, bagira icyo bita ibiruhuko nyine. Ibyo biruhuko biteganywa ndetse n'itegeko, ku buryo umukozi wese ufite akazi amara umwaka aba agomba nibura kugira iminsi runaka mu kwezi agomba kuba yaruhuka, kugira ngo ntagiye kure. Sinzi niba uri buze kugira icyo wakongeraho, ariko naho ngaho naganishaga. Ibiruhuko ni ubwoko bwinshi, ariko wenda nkurikije uko wavuzemo numvishemo akajambo vakansi, ubwo byajyanaga noneho no ku biruhuko bisanzwe abantu bafata bakaba bahagaritse ibyo bakoraga mu gihe runaka, bakagera mu byo babasha kuba bajyamo. Okay. Urakoze cyane kudusobanurira ikiruhuko. Ariko topic yacu uyu munsi ni ikiruhuko ku bagize umuryango. Ibyo urabivuga wiki? Ubwo ndabyumva neza noneho, numva uramfashije cyane. Ikiruhuko kijyanye n'umuryango cyangwa se ku bagize umuryango, ni uko abagize umuryango baba bagomba kugira igihe runaka bagomba gutembera,
ntibabyita gutembera nyine bakaruhuka bakagera ahantu bitarura bavuye mu buzima Busanzwe. busanzwe icyo gihe noneho bakaruhuka bakagira nyine bagasa nk'aho ubuzima bagiyemo busa nk'aho hari ikintu kidasanzwe kigiye kubaho Wow. Nibyo cyane uko abivuze niko niyo topic yacu y'uyu munsi niho tugiye kwerekeza. Ndagenda mubaza utubazo tugiye dutandukanye tujyanye n'ibyo ngibyo kugera ku musozo. Ikibazo gikurikira ngiye kukubaza ese niho abantu bagomba kuruhukira? Sinzi niba wenda ndibuze kumenya kugisubiza neza ariko kuruhuka aho abantu baruhukira njye numva haba hatandukanye yego hatandukana bitewe n'aho umuntu ari ndetse bikaba byanaterwa n'ubushobozi umuntu afite yego kuko ntabwo abantu bafite ubushobozi bumwe nta nubwo abantu bafite ubushobozi bwo kujya ahantu hamwe icyo ni kimwe cya kabiri nta nubwo wenda abantu bafite uburyo bumwe bwo gutekereza ku bijyanye n'aho baruhukira aba ntekereza rero ko ibijyanye n'aho abantu baruhukira byaterwa na ba nyir'ubwite bateguye kuruhuka mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko hari igihe usanga kenshi bikunda guteza ikibazo ugasanga nk'umuntu niba yavuye nk'ahangaha nasiboko niba umuntu yavuye nk'ahangaha akajya kuri reka dufate nk'urugero rwo hafi mu Rwanda tuvuge ahantu heza ni nko kuri Convention Center urugero Convention Center ni ahantu ubona ko hari VIP ahantu heza abantu bashobora kugenda rwose bakaruhukira hariya hafi hari Radisson Blue hari amarumuzi ahenze usanga wenda nka miliyoni nk'icumi n'iz'umuntu adepanshije ariko hari n'ahandi hantu haba hahendutse ushobora kugenda tuvuge nko mu Kagera Kagera ushobora gukoresha amafaranga atageze wenda kuri miliyoni ni urugero kandi hari undi wakoresheje miliyoni icumi abo bantu bose bagiye muri vakanse kandi ku biciro bitandukanye n'ahantu hatandukanye hari igihe rero usanga akenshi abantu bakunda kubibara mu buryo bw'umutungo ugasanga umuntu atekereje ko kuba ari buze gufata vakanse biri buze gutuma ashaka kwigana mugenzi we yabonye niba yarabonye abantu bagana mu Kagera ati nanjye nzajya mu Kagera kandi ntabwo uzi ikisabwa niba abantu bazajya mu Birunga ugasanga umuntu nawe ashatse kujya mu Birunga kandi mu by'ukuri ntabwo amenya icyo bisaba cyangwa se yano yanajyayo akajya ariko hari ibintu byinshi byinshi atakaje atazigera agaruza ngo agiye muri vakansi kugira ngo ntabwo vakansi ari izo gutuma ubuzima buhagarara niba famiye runaka yuriye indege ikajya yenda nka Dubai cyangwa se mu Bufaransa ukumva ugahoza umugabo we ku nkeke cyangwa se umugore ku nkeke ko mugomba kujya mu Bufaransa uko byagenda kose kandi yenda ushobora gusanga bamaze imyaka icumi babipangira ntaguzi igihe babiteguriye ntaguzi icyo byabasabye ntuzi savings bakoze kugira ngo babashe kuhagera ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane ku bijyanye n'ibiruhuko aho abantu baruhukira ni ukubitekerezaho cyane ni ukubiha umwanya abantu bagatekereza ko iyo tugiye kuruhuka nibyo koko ni ukuruhuka ariko bisaba umutungo ntabwo uwo mutungo rero ari uwo kujugunya gutyo gusa ngo abantu baruhutse nibyo koko hari inyungu zituruka mu kiruhuko abantu baba bakoze ariko nabwo ntabwo ari cyiza ari biza gusenya ubuzima buzakurikiraho yego cyane none se uvuga ukivuga gutyo birakurikira n'ikindi kibazo nari nateguye kibaza ngo kugira ngo abantu bagire ikiruhuko cyiza nk'abagize umuryango ahangaha tubyumvikane neza ni abagize umuryango bashobora kuba ari kapo y'abantu cyangwa se couple y'abantu bagishyingirwa ishobora kuba ari n'umuryango wamaze kugira abana niho ndi kwerekeza ntabwo biri specific ku mugore n'umugabo wenyine harimo n'abana kuba bafite
kugira ngo uwo muryango ugire ikiruhuko cyiza cyakindi handi umuryango wicara ukavuga uti twaruhutse byagenze neza bisabye ngira ngo nyine nkuko twabivugaga na ukubwiye ko kubijyanye n'itegeko ryo ry'umurimo ku bantu bagira akazi bakora hari iminsi igenwa y'ikiruhuko ngintekereza rero kugira ngo ikiruhuko kibashe kuba cyategurwa neza n'igiteza ibibazo nuko nyine gishyirwa muri gahunda gishyirwa muri gahunda abantu bakabyitekereza bakagira ibijyanye na bije bije izakoreshwa ibyo bazakenera aho bazajya yego ngirango hagonye no kubamo n'impamvu ituma bajyayo kuko nabwo ntago ari ukuruhuka gutyo gusa ahubwo muri ibyo biruhuka hari n'ibindi abantu ari uko yakoze ariko mu kiruhuko burya n'ibindi wakungukamo nabo kandi wagiye waruhutse niyo mpamvu numva nabyo byatekerezwaho tuvuye hano tugiye wenda ahantu runaka kuharuhukira turashaka kuhamenya byisumbuyeho kandi turashaka ko n'ubuzima bwacu wenda bubasha kuba bwahungukira umuntu akagira nk'aho yumva ko umubiri hari uburyo nyine mu buryo bw'intekerezo hari cyahindutse ntekereza ko mu buryo bwo kubitegura izo ngingo ziri aho ngaho ni ukuzitaho igihe umutungo uzakoreshwa impamvu itumye mugiye kuruhuka nayo igomba kuzamo igihe bizabera hari icyo wari unavuzeho cyane gutekereza cyane ku bagize umuryango hari igihe wajya kuruhuka wari umugabo n'umugore umusize abana kugira ngo abana ntibabinezererwa ni byiza yuko mu buzima bw'umuryango abantu bose babasha gusangira ibyiza bihuye ntabwo bivuze ko buri gihe hari itegeko ko muzajyana n'abana ariko nabishyize muri rusange kugira ngo twumve ko no mu kiruhuko n'abana nabo baba bakeneye ikiruhuko gusa hari ikibazo mbona nanjye nibaza muri kino kiganiro turimo kandi gikomeye cyane ubona kenshi nubwo kino mutwe w'ikiganiro twawuvuzeho ndetse n'ibintu bisanzwe tubibona no mu nyandiko abantu bose hari n'igihe basaba ikiruhuko cy'umwaka iyo minsi yabo 30 cyangwa 31 cyangwa 28 hari uko itegeko rigenda ribiteganya ariko mu Rwanda mbona ibintu byo kuruhuka bitahaba ni ibintu birabira aho ngaho abantu batabasha gushishikarira cyane cyangwa babijyemo nibaza niba ari ibintu bitaba ari ibintu bidasanzwe sinzi wenda uko ubitekereza ariko ntabwo uko nabibonye abanyarwanda ntabwo bari mu bantu bakunda kuruhuka niba ari uko nta kazi baba bakoze niba ari ubukene ntabwo nzi impamvu yaba ibitera ariko nk'aho wigeze ubikora ndatekereza ko ufite iyo experience igaragaza neza yuko kuruhuka aricyo bimaze watubwira kubera iki abantu benshi ubona ko batabasha kubishyira muri za gahunda kandi basaba ikiruhuko cy'umwaka abantu bakajya mu byitwa ibiruhuko ariko bakajya gusanga n'ubundi nta biruhuko yagize sinzi impamvu yabitera kugira ngo bijyane n'icyo nanjye wakumbajije tugerageze gukora isesengura kugira ngo nitugera ku musozo tuze kumva n'impamvu abantu bagomba kuruhuka njyewe rero icyo nabivugaho mbona biterwa n'imyumvire itandukanye si n'abanyarwanda gusa abanyafurika muri rusange reka tubivuge gutyo niba ari uko wa mugani tukiri mu rugendo rwo gutera imbere ariko njya mbona n'abo bigaragara ko bateye imbere badashobora guha agaciro icyo kiruhuko mbona ko ari imyumvire ariko mu bigaragara abantu nubwo atari benshi uko umwaka ugenduza niko ubona abantu bahindura imyumvire ku kijyanye n'ikiruhuko ngira ngo uribuka igihe twajyaga mu Kagera tujyayo bwa mbere twisanze ari twe banyarwanda bonyine barimo abandi bose ari abazungu baturutse mu bihugu bitandukanye donc nyine bakibaza se biba bimeze gute ko turi mu gihe cya vakanse ni gute mwebwe ubona nyine nabo byabatangaje mukuri ahangaha turaza kubigarukaho ngira ngo dusoza hari imyumvire icyo ni kimwe iyo myumvire ni nayo ituma abantu benshi
babona ko kuruhuka gufata ikiruhuko nk'umuryango abenshi batumva agaciro kabyo tuza kureba mu kanya agaciro kabyo cyangwa se akamaro kabyo nk'uko biri muri topic babifata nko kwaya nko guta igihe nko guteta urumva ariko ndakeka ko nitumara kuvuga mu buryo burambuye akamaro kabyo imyumvire y'abadukurikiye irahinduka irahinduka batangire guhereza agaciro vacances ya ni byiza nk'uko bivuga ubusesenguye neza nyimusanga ari ikibazo kuba abantu bataruhuka kibaza impamvu ugasanga abantu mu by'ukuri ntibabiha umwanya ugasanga abantu mu buryo bategura ntibabitegura niba ugerageje kuganira n'abantu usanga bigoye usanga bakubwira ati ni amafaranga nibyo koko amafaranga nta n'igihe ajya aboneka buri gihe abantu bahora bavuga ko amafaranga ari ntayo ariko ntekereza ko biramutse biteguwe byakunda nagira ngo rero nkure icyo kintu cy'imyumvire yuko kuruhuka ntabwo bisaba amafaranga menshi ngira ngo niba ubyibuka usibye wenda nkuza transport ishobora gutwara abantu ugeze nko mu Kagera ariko uzi ko hari amatente abantu bashobora kuraramo ibihumbi 25 ntabwo ibihumbi 25 rero ari byinshi kuko n'ahandi hari aho biba bihenze ariko ntegereza yuko hari n'aho wabishyuza za miliyoni zingahe 3-2 ku ijoro rimwe ariko izo nzego nyine ziratandukana umuntu yishimaho yishyikira si na ngombwa ko ajya ushobora no kujya n'ahandi hantu utari bwishyure na makeya nari ngiye kuvuga ngo uhita utangira nawe urabivuga ushobora no kujya aho utari bwishyure by the way bitewe n'ubushobozi bwawe hari abantu bahaguruka i Kigali bikabajyana mu cyaro kujya kwiruhukira gusa akagenda si nta hoteli ari bwishyure ari bugende asura umuryango nabwo yumve biramuruhuye mu mutwe cyane ntago ari ngombwa kugenda ngo aho wishyura nk'uko twabivuze kare biraterwa n'icyo ufite ku mufuka cyangwa se n'imitekerereze cya mbere ni imyumvire iyo myumvire nimara guhinduka harajyaho kubishyira mu bikorwa nujya kubishyira mu bikorwa nanone biraza kujyana n'igihari urapanga kujya ahantu bitewe n'igihari kuko murabizi neza nko mu bantu bamaze gusobanukirwa n'agaciro ka vacances hari igihe bicara bagahiga umuhigo bakavuga bati vacances z'ubutaha tuzagenda nko muri Amerika urumva ni umuhigo uwo muhigo iyo uwuhize uranawukorera urumva yenda ukavuga uti twakunze kuvuga cyane mu Kagera n'ahandi hantu hagiye hatandukanye hari mu Rukari hari muri Nyungwe hari za Muhazi hari abantu baba baturanye n'amazi mu by'ukuri akamara igihe abona abandi batambuka bagenda bakajya bakirirwayo bakitahira bumva baruhutse we kumva hari n'imyumvire uvuga ngo kuruhukana iby'abakire oya ibyo ntaho bitandukaniye ubwo uvuze ikiruhuko n'ubundi wenda nkucengeje mu gatoya urumva ni nka bya bindi ubona umuntu ari gukora siporo umuntu we nahavuye nkaho ari kwirukanka yiruka yasaze ati hari abantu bakiri ifite iyo myumvire kuko abantu bashaka kugira imyumvire ku kiruhuko ni nako bafite no ku myumvire wenda no kuri siporo n'ibindi abantu bakora ugasanga umuntu nakunda kubibona ugasanga umuntu muri we ntashobora kunywa amazi avuga ati nonona ati yewe ubuzima bwanjye ni ukunywa inzoga gusa akabona umuntu unywa amazi wenda kandi ari kuvuka sindanywa amazi kandi tuzi ko amazi ari ubuzima ari ikintu cyo kwitabwaho n'iki rero ngira ngo tugisanishe ikiruhuko nayo kiri mu bintu abantu bakenera ikiruhuko kiri mu bintu abantu bakenera ni nayo mpamvu mu minsi y'akazi habaho amasaha y'akazi n'amasaha y'ikiruhuko mu mwaka burya nawe ugomba kugeramo ikiruhuko icyumweru burya kigira iminsi y'akazi n'iminsi y'ikiruhuko ibyo ni ibintu abantu bagomba kujya bamenyera bakabyumva neza cyane ngira ngo rero ikiruhuko nk'uko wakomeje kubivuga kirafasha cyane gituma umuntu yumva ubwonko buruhutse akumva hari ukuntu yongeye kuva muri bya bindi yari arimo yongeye kumva asubiranye ubuzima noneho bw'imitekerereze myiza imitekerereze igendanye nyine n'uko ubuzima bwiza bumeze kuko ntafite ibindi bintu bimugoye bishobora kuba bihari
Nari njye kuvuga ku kantu wambajije ugira uti mu bakozi ba leta wakunze cyane kugaruka ku bakozi ba leta cyangwa se n'abandi bakozi b'ibigo bitandukanye bahabwa ikiruhuko cy'umwaka hanyuma bakanagisaba pe Cyane. ariko abo bantu ntuzigera ubabona bagiye kuruhuka yenda akaribwa ahubwo atangira nk'umushinga runaka which is not bad sibyo uwo mushinga nawo ntabwo ari bibi kujyamo ugasanga yenda vakanse ayimaze yayisabye ayimaze abyuka mu gitondo yenda tuvuge ajya kuvomerera umurima runaka cyangwa agatangira ubuhinzi agatangira undi mushinga runaka umwaka ugatangira ukarinda noneho wa muntu wari wagiye muri vakanse ahubwo akagaruka umutwe wuzuye wuzuye ntabwo yigeze abona igihe cyo kuruhuka umuntu nk'uwo wamubwira iki Nyine ni ikibazo urumva afite ibintu yamaze gushyira mu bwonko bwe bidashira kandi burya akenshi iyo abantu bari mu kintu ibintu bijyanye na n'ibyo bakora ntabwo akazi ari ibintu umuntu ahoramo ahubwo asabwa guhindaguranya bisaba ko ahindaguranya umunsi ku munsi cyangwa se mu bihe runaka ntahore mu bintu bimwe niyo mpamvu nyine na ka kazi tubamo hari igihe dusabwa yuko tuba tugashyize ku ruhande tukajya mu bindi tukagira ibihe by'umuryango tukagira ibihe by'amasengesho n'Imana tukagira ibihe byo bitandukanye byadufasha umuntu rero nk'uwo nguwo uhora buri gihe nyine afite ibintu yishyizemo ubona yuko ari umuntu wabihiwe nyine uri aho ngaho umureba ukamugirira impuhwe ni akaga kuri we kuko ibyo bintu atindamo hari ibyo kubona ukabona nyine kutagira igihe cyo kuruhuka ngo ubwonko bwe bwongere bumere neza ugasanga bimuteje ikibazo gikomeye cyane cyo kuba yanarwara ahubwo bene aba kenshi ni bo usanga barankinga ubukire mu kiruhuko ukumva ngo nanjye se ngo ndaruhuka narakize ngo hakize ba runaka kandi babone nawe umwanya avunika buri gihe urumva ni ikibazo gikomeye oh ngira ngo noneho twareba ku bigendanye n'agaciro k'ikiruhuko agaciro rero k'ikiruhuko ubundi ikiruhuko buriya gifite uwuhe mumaro numva ari ikintu nacyo abantu bagombye kumva neza se kuki abantu babigikenera kuki abantu bakenera ikiruhuko gifite uwuhe mumaro ku bantu nubwo twagiye tubivugaho mu buryo bugeze bitandukanye ariko noneho tube specific tuganire ku bijyanye n'impamvu ngo abantu bagomba kuruhuka n'uburyo ndetse baruhukamo impamvu rero z'ibiruhuko bigiye bitandukanye nazo zigiye zitandukanye bitewe n'abagiye muri icyo kiruhuko ariko akenshi hari izo usanga abantu bahuriyeho iya mbere nyine ni ukuruhuka Ego. sibyo kuruhuka tuvuge mu bwonko ibitekerezo ukabihindura sibyo niba wari uri mu mitekerereze hariya mujya mubona abantu benshi bajya mu kazi ukumva ngo umuntu yatashye araryama ntiyabyuka kubera stroke cyangwa se ajya agize stress mujya mwumva babaye paralyze ni abantu benshi bagiye batandukanye bagirwaho n'ingaruka mbi zo kutaruhuka kuruhuka mu bwonko ugafata ibijyanye n'akazi kose ukabisiga mu kazi yewe hari n'abarenga stepu yo gufata na telefone bakayifata bakayishyira ku ruhande irimo ibintu bijyanye n'akazi kuko nyine bafashe konji kandi birumvikana ahubwo iyo telefone bagafata indi telefone kubera ko ntawamenya ashobora kuvuga ati umuntu ashobora kunkenera habaye nk'ikibazo runaka ngomba gutabara iyo nimero ugasanga izwi n'abantu bake cyane ba hafi babandi nyine akeneye gutabara no kuba hafi badapfa kumuhamagara uko biboneye urumva bakaruhuka nyine mu bitekerezo bakaruhuka sinzi niba hari abandi bijya bibaho njyewe iyo twafashe ikiruhuko mba ngaruka numva mu bitekerezo nibereye nk'agahinja nyine ibintu byose bindemereye hari ahantu nabituye kuko nk'uko nari mbivuze uretse no kuruhuka turagenda twunganirana umuryango ugira n'ibihe
cyangwa se n'igihe gihagije cyo gusabana n'Imana. Mm. Ntabwo twebwe turuhuka gusa, turabitegura hanyuma tugafata n'igihe cyo gukora meditation nk'umuryango. Yego. Tukaganira n'Imana, tugasabana nayo, nta bindi bintu byose byo ku ruhande turi gutekereza biri kure y'ikiruhuko twagiye. Ya ngira ngo icyo nicyo agaciro k'ikiruhuko nk'uko bivuze harimo byinshi. Harimo ubwo buryo bwo kuba umuntu ashyize ku ruhande ibyo yari arimo umunsi ku munsi. Ariko harimo noneho no kongera kureba n'imibanire, umushyikirano w'abantu babana. Urabona abantu baba bari mu kazi, waba mu kazi mugakora imirimo yo mu rugo cyangwa se n'ibindi uba ugomba gukora, dore ko akazi umuntu asigaye agendana nako kuri telefone cyangwa kuri mashine. Ariko iyo byabaye ikiruhuko nibwo umuntu abasha kuganira n'uwo bashakanye batuje, nta bindi bintu biza kuza ngo baraguhamagaye ngo bya telefone wavugaga ngo hano habuze iki ngiki, ngo bintu ugasanga birapfuye byose, ugasanga nyine icyo mwashaka kuganiraho bibaye ikibazo. Ikindi hari n'ibintu byagombye gutegurwa njye numva ku bijyanye n'ikiruhuko, kandi numva abantu bagombye kujya batekerezaho mu biruhuko ni naho abantu bagombye gutekereza gushakisha imbaraga zo gukora akazi mu gihe kizakurikira. Voilà. Kuko umuntu yaje yagaruyemo cyangwa se ubwonko bwe bwongeye kugira imbaraga zo gutekereza, ndetse ntekereza ko n'imishinga myinshi ariho yagombye gukorerwa, kuko niho abantu gutegurirwa niba ari bijezi bizakorwa, bajeti y'ibintu bizakorwa, yego, bakanageraho bakagirana n'ikindi gihe cy'ikiruhuko niyo cyaba kidakabije ariko cyo kwicara bakavuga bati ya mishinga twateguye kirya gihe tuyigeze he. Yego. Urumva ko yigira ku bigenda bigaruka abantu basubira muri bya bindi ko kigiye twahuye twaganira ibi n'ibi bigeze he. Ngira ngo nicyo kintu abantu batekerezaho mu buryo bwo kuruhuka. Urumva ko bifite icyo bivuze. Hari uburyo bwo gusabana bashakanye, hari uburyo bwo gusabana mu buryo bw'umuryango, ugasanga abana banezerewe, niba mugiye kureba nk'ayo mazi, niba ari inyamaswa mugiye gusura, niba ari ahantu mudasanzwe muzi mugeze, kuko abantu barabikora, ugasanga umuntu ari ahantu abantu bahora batekereza ngo hano ni he. Tuvuge niba ari nk'umuntu wibera mu cyaro, ukabwira umwana uti shaho nutsinda neza nzakujyana mu mujyi wa Kigali, ahantu heza ubona amazu ama etaje, urumva umwana aranezerwa. Ufite ubushobozi nabwo ushobora uti tuzajya Dubai nk'uko wabivugaga, tuzajya muri Afurika y'Epfo, umwana rwose witegure, tuzajya ahantu utaruzi umenye nawe ibyaho. Urumva ko ibyo byagira icyo bikora n'ubundi muri wa mwana runaka. Ikindi ni uko nabigiye mbibona nk'iyo twarukanye n'abana baranezerwa cyane, turakina tukagira byinshi kugeraho, ntabwo ashobora kubyibagirwa. Hari igihe rero usanga mu muryango umugabo n'umugore n'abana babana aho ngaho, ariko ntibazigere bagira ibihe bazibukiranaho mu gihe bazaba batari kumwe, ugasanga ni ikibazo. Ni byiza gu creating a memories, ni ngombwa, ni ngombwa. Niyo mpamvu rero ibi biruhuko ku batabigiraga mutangire mubitekerezeho cyane, murebe ko bifite agaciro, yaba ari ku mibereho yawe ku giti cyawe, ndetse yaba ari no ku mibereho yaba umuryango, kugira ngo uyu muryango umeze neza n'abandi babyungukiramo, n'abandi babyungukiramo. Niyo mpamvu rero mu gaciro twagombye guha ibindi n'iki kintu cyitwa ikiruhuko nacyo gihabwe agaciro. Ego, mu kiruhuko kandi abantu barahigira, uriga. Wiga atari kwa kundi uvuga ngo ufashe mashine, ngufashe ngo cyangwa ngo uri kwiga online, oya, wiga mu buryo buri fan, uburyo bunejeje. Wiga niba wagiye ahantu bagira umuco utandukanye n'uwanyu, uriga ugira ibyo wiga. Niba wagiye ahantu mukareba nk'inyamaswa, cyane cyane ari abakuru n'abatoya, hari abantu tubona inyamaswa kuri televiziyo gusa, hari n'abazumva gutyo gusa, ukumva inyamaswa izina runaka uraryumva gutyo gusa ariko nturaribona, nturayibona. Ariko iyo uyibonye uhita ukurura bya bindi byose bagiye bakwigisha mu ishuri, ukabigarura. Noneho by'umwihariko ku bana, abana ubabitsemo ikintu
batazigera bibagirwa mu uko ni buzima. ukuri, uko ni ukuri. Nkuko wari ubivuze, binezeza abana cyane. Oya, ni ngombwa. Kariya kana gatoya kaherutse kumbwira gati atuzi ko ngo nkumbuye ngo kurarana namwe uzi ko mbiheruka cyagiye turi mu Kagera mu itente. Imagine none umwana urumva ni ikintu twakoze willingly, twagiteguye gutyo ko tugiye kugenda tuga having a fun n'abana tukarara ahantu hamwe bugacya, ariko ni ibintu abana badashobora kuzibagirwa mu buzima bwabo ahantu mu ishyamba ku muriro ngo tuzasubira ryari ngo turare kota ako kantu. Yenda tuvuze mu Kagera kubera ko ariho twagiye, n'umwana wajyanywe kwa nyirakuru, iyo nyirakuru atuye nko mu cyaro cyangwa se kwa nyirasenge ku bake bafite cyangwa se ku nshuti ziri ahantu hatandukanye, muraza kutwihanganira. Twakoze ikiganiro ku manywa, muri kumva imbwa, mukumva ihene n'intama, byose nta kibazo, mubyihanganire. Nari nkiri kuvuga ku kuntu binezeza abana ndetse bakanahigira. Usanga no mu ishuri iyo bagezemo, usanga no mu ishuri iyo bagezeyo mwarimu yigisha, niba bari kwiga ubumenyi bw'isi ni urugero cyangwa geography, ugasanga ntago ari kubishakisha, ntago ari kubyumva mu kirere. Uyu bwenge ubwonko baba bwaramaze kubifata, ahita akurura ya shusho, ya shusho yarebesheje amaso akiga yireba ibyo bintu na mwarimu, ibyo mwarimu yavuze byose ntashobora kuzigera byibagirwa. Ngirango rero ni ikintu cy'ingenzi cyane nk'uko wabivuze, kandi ni n'ikintu mwese mwagombye kwitaho cyane. Ngirango kino kiganiro wasanga nawe ukikureba wasanga utaregera utekereza igihe cyo kuruhuka, ariko wabitekerezaho. Ntabwo byapfa kuza, ntabwo byapfa kuza, bisaba kubiha umwanya ndetse ukabigenera na bije. Ariko icyo mpamya neza ni uko iyo wabikoze ntabwo uhomba, urunguka. Hari ukuntu wumva ko hari ibintu byinshi bivuyemo uko kuruhuka kwawe, bivanyemo uko kuruhuka kwawe. Erega buriya impamvu kuruhuka ari ngombwa ni uko n'Imana nayo burya batubwira ko Imana yageze igihe ikaruhuka. Yararemye reka igeze ku munsi wa karindwi yaruhuka. Iriya yari retreat, burya isabato ni retreat. N'ahantu bongera kuruhuka bakongera gutekereza bagasanga bavuye mu bintu bisanzwe bihoraho, ahubwo bagatangira kureba ibintu noneho bidasanzwe, kandi ubuzima bwabo butuje nta bindi bintu burimo. Ngira ngo niyo mpamvu rero iyo tuvuga ikiruhuko ntabwo ari ikiruhuko gusa ngo tugitekereze ngo turi kukivuga nk'ikiganiro, ahubwo cyumve yuko no mu itegeko ry'Imana burya ridusaba yuko turuhuka. Na Yesu ubwe yajyaga abikora, hari igihe bari kumwe n'abigishwa bari kuvuga ati noneho muze twigire hino cyangwa tugiye mu gashyamba, bakajya mu gashyamba bakihirira. Ni retreat, ni ukugira ngo abantu bagire ahantu hadasanzwe, bagire ukundi batekereza gutandukanye n'uburyo batekerezaga. Hari n'akandi kantu nshaka kongeraho. Ubushize hari ikiganiro twigeze dukora niba mbyibuka neza, cy'abagabo cyangwa se abagabo cyane cyane biremereza mu rugo bakigira inyamaswa, bagashaka ko niba batashya abana bose babanyegera, baba batabishaka cyangwa babishaka, ariko kubera uburyo nyine babayeho, uburyo bavuga mu rugo, ugasanga umwana ntiyifuza ko papa ataha. Umwana mwakoranye ikiruhuko, mukagirana ibihe bihagije byo kuganira, mugasabana n'Imana, mugakina, nta na rimwe azigera kubona nk'aho uri inyamaswa cyane rwose. Abo kubona nk'umubyeyi, akubona nk'umuntu usanzwe uri aho ngaho, wakubwira ibintu ibyo ari byo byose ashaka kukubwira. Ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane. Hari igihe abana usanga badashobora gutinyuka kwegera abana, kandi iyo umwana kwegera ababyeyi pito yesi, kandi burya dabasha kwegera, iyo umwana adashaka kukwegera abashobora kugira undi muntu yegera kandi wamutoza ibintu bibi. Niyo mpamvu rero dusabwa kugira ngo nk'icyo wari uvuze cyo kwiremereza, ugasanga umuntu yarikakaje nk'ibyo ngiye kuvuga ngo wenda umuntu yaraye mu ihema mu itente, tente uragenda ukariryamamo uzengurutswe n'inyamaswa kandi ntibigire icyo bitwara, nta na matero wajyanye abana bakinjoyinga. Urumva rero ni ubuzima bw'ikampi ariko bwiza
cyane bwiza ni ibintu bakota rero umuriro bakota ikijumba yego urumva ni ibintu bisabwa rero ko abantu babitekerezaho bakabireba mu rwego bisumbuyeho niba utabikoraga niba utabitekerezagaho nagutangira ubitekerezeho hari icyo wakumojeho ntabwo ari ngombwa ko biba buri gihe bibereye muri ahantu hasaba ko wishyura wishyura ushobora no gukora urugendo shuri muri famiye cyane cyakora ntujye kubabera umutwaro ntabwo bigasaba ko ubitegura ufata ukabije gatoya niba ari ibyo kurya muzarya ukagenda ubijyanye ukabijyana aho hantu kuko n'ubundi minsi wari bumare iwawe uramarayo n'iwawe wari burye ariko wahinduye nibura ubuzima bwawe ntitukajye turemereza ibintu ngo tubigire umutwaro icyo gihe biranafasha burya uwo muryango wasuye hari ukuntu noneho uburyo bw'imibanire yanyu burushaho kongera kuzamuka kuruta mu buryo busanzwe numva rero ari ikintu cy'ingenzi cyane gikenewe gutekerezwaho kandi kifashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubwo twabonye ko benshi batabiha agaciro ni nk'uko n'amazi bataha agaciro ni nk'uko usanga siporo yatugoye ibyo bintu byose bifite icyo bimariye ubuzima bwacu ni byiza rero gutangira kujya tubiha agaciro dusoza sibyo ni iyihe nama cyangwa se ni ubuhe butumwa wagenera abantu badaha agaciro ikiruhuko buri specific kuko twagiye tubivugaho ariko muri rusange tuba tujya aha ariko ni ubuhe butumwa ni iyihe message wahereza umuntu udashobora gufata umwana we ngo amujyane ahantu sibyo akumva ko ari ukumutetesha akumva ko ari ukumurera nabi akumva ko ari ukwaya umuntu nk'uwo muhaye ubuhe butumwa ngira ngo ubu butumwa buragaruka no muri kure twakomeje kuvuga ikiruhuko cyo ni ngombwa cyakora ntabwo nateriwe iyo utaragikora cyangwa utajya gikora ushobora kuba wenda ari uko atabimenye cyangwa atabizi atari yarigeze abwirwa agaciro kayo atabisobanukiwe kuko nukurikira neza n'uwo kanabijyanye cyane mu bakozi bakora wenda akazi kabahemba mu bigo bya leta cyangwa mu bigo by'abikorera ugasanga ariho biri kuko hari ahantu hose haba hagira amategeko ahagenga yaba ari sitati cyangwa se itegeko rigenga umurimo nta tegeko rigenga umurimo ritabamo ikiruhuko nta tegeko nta sitati n'imwe itabamo ikiruhuko ibyo bijyanye rero n'imikorere y'abantu akenshi binajyanye reka mbyite gutera imbere kw'abantu kuko umuntu w'umuhinzi wibereye hariya uhinga buri munsi cyangwa se kangahe mu cyumweru kumubwira ibiruhuko ntaba abyumva ibyo ari byo usanga bigoranye nyamara kandi nawe warabikeneye abantu ku rwego rwose buri bantu bose bakeneye kuruhuka ushobora kuruhuka wenda utajya ahantu hahenze nk'uko bivuze ukaruhuka ugiye muri famiye runaka kajya cyangwa se no kwirirwa ureba amazi aba aguturiye amazi uri umuturanyi w'ikiyaga ariko abantu bagaturuka imahanga bakaza kureba icyo kiyaga wowe batari bunakwishyuza urumva n'ikibazo ku muntu rero utabasha kugera utabasha kugira gutekereza ku by'ibiruhuko inama namuha ni uko ibyo bimurimo yagombye kubireka kugira ngo agire ubuzima bwiza ubuzima butuma abana neza n'umuryango we wo bashakanye abana neza n'abana ndetse iyo bibaye ibintu bikomeye hari igihe biruhuko bigira n'abantu benshi ugasanga imiryango ibiri cyangwa itatu yiyemeje kujya kuruhukana ni byiza kuko hari icyo byubaka hari icyo biba byubatse mu buryo bwo kubaka rero imibanire yacu n'indi miryango ububanye imibanire yacu n'inshuti hari igihe inshuti zihurira nazo mu biruhuko nibwo bakagenda ari amakuru cyangwa se ari inshuti zisanzwe abantu bagafata uwo mwanya bakabibarira bagatembera bakagira ibyo bunguka mu buryo bumwe busanzwe bashobora no kubikora bagiye gusenga kuko atari dusenga atari bibaho buri munsi ariko bakavuga ati dukeneye kubana n'imana mu buryo runaka kandi dushaka ibintu biturangaza bagafata icyo gihe bakajya kuruhuka kandi banasenga urumva ni ibintu bikenewe cyane niba rero utabikoraga inama naguha ni uko watangira kubitekereza kandi ndabizi neza ko nubikora uzambwira we ko byagenze neza uzambwira ko byakunejeje icyo bigusaba gusa ni ukubitegura nk'uko wabivuze ntabwo ari ibintu bizaza ngo byikubite aho ngaho
ahubwo bisaba kubitegura ukareba aho uzabikorera ukareba ikizakenerwa ku rwego rwawe ukabasha kuba wabikora kuko bifite icyo bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi nk'uko Shere abivuze ni byiza ko twahereza agaciro ikiruhuko kuko nk'uko tubibonye ikiruhuko muzabona abantu kenshi nubwo mujya muvuga ngo hari ibihugu byateye imbere n'iki muzabigeragereze mu byo bapangira n'ikiruhuko kiba kirimo barabitegura neza bakavuga bati ngomba kuzajya kuruhukira aha hantu kandi aho hantu aha bafite imishinga runaka bitewe n'ibyo yabonye n'ibyo yahigiye nuko yabonye uko abandi babikora nawe akagenda akabigana babyeyi beza rero turi kubwira uyu munsi cyangwa se couple zitarabona abana ariko ziteganya kubabona couple muri rusange famille muri rusange sibyo ahangaha nta nubwo turi no kuvuga ku babyeyi gusa ushobora kuba uri na single mom n'aba single parents birabareba umuntu wese mu cyiciro cye cyose cy'ubuzima nubwo twibanze ku muryango nta muntu n'umwe udakenera kuruhuka ntawe dufata umwanya duha agaciro ikiruhuko kuko nicyo ikiruhuko nacyo nshatse navuga ko ari ubuzima kuko gituma ugarura ubuyanja gituma ugarura ubuyanja kandi ngaruke ku muntu utarabyumva cyangwa ushobora gutinda kubyumva niba utarabyumva rero wibuze amahirwe umwana wawe wibyariye muha amahirwe niba wowe utari kubyumva uri kubona nta mwanya ufite hari ibindi wahaye agaciro birenze ibyo ngibyo nk'umurezi ndakwisabira guhereza umwana wawe amahirwe yo kuruhuka yo gutembera akajya gusura abantu wizeye ariko nanone ahangaho ndahashyiraho umupaka ndahashyiraho imipaka ntabwo ari ugupfa gufata ngo wohereje umwana oya pe ahantu wumva ko nawe umwana wawe ari safe ushobora kumujyana niba ari kwa nyirasenge niba ari kwa nyina wabo niba ari kwa nyirakuru niba ari kwa sekuru ukahamugeza cyangwa se ukamutegera akagenda akunguka inshuti nshya bitumye nibuka ko no mu biruhuko umuntu yunguka inshuti yego ako kantu kari katwihishe wunguka inshuti kandi burya inshuti ni ingenzi mu buzima yego twasoza niba hari ibyo umuntu yaba atumvise n'ubundi turacyahari muri kino kiganiro wakwandika muri comment ahagenewe kwandika bitandukanye icyo ushaka gusobanuza ikindi uramutse unakeneye n'ibindi wenda wumva twaganiraho nabyo wabitubwira gusa ku kijyanye n'ikiruhuko cyo ni hano tugarukiye twizera yuko umusanzu dutanze mugiye gufata umwanya mugatekereza ku buryo muri za gahunda zanyu n'ibihuko bihabwa agaciro kuko birakenewe yuko imibereho yacu iba imeze neza ndetse n'imibanire yacu imeze neza kugira ngo iyo tubanye neza n'imibereho yacu igenda neza ibyo rero birakenewe by'umwihariko abashakanye buriya mu bantu babanye cyangwa bashakanye umugabo n'umugore bene kangarukire kw'abo babiri gusa bakeneye igihe kinini cyo kuganira no kubana kuko urugendo bafitanye ni urugendo rurerure cyane nubwo tuvuze ibiruhuko by'umwaka ariko banagombye no kugira n'ibindi bihe byo guhura badafite ikibavangira bakanategura n'izo gahunda zose bagahura atari uko hari icyabaye kibi yego hari abantu badaha agaciro ikiruhuko akakibuka ari uko yakoshereje mugenzi we ari uburyo bwo kugira ngo amugure ibyo nabyo bibaho bakagira aho bahurira akamuhurira kugira ngo yoroshye ibintu atari uko mu by'ukuri yari yabiteguye oya abantu bakeneye kugira uburyo bwiza bahuramo atari uko hari ibibazo ahubwo bagahura gusa kugira ngo nubwo no guhura habaye ibibazo nabyo ubwabyo si bibi ariko tubikoze ibibazo byo bihari guhura tumeze neza nta kibazo ariko noneho ni ngombwa ko duhura nta bibazo bihari tukaganira tukagira ibyo dusabana tukagira ibyo tuganira tukagira ibyo dupanga byadufasha kugira ngo rero natwagarukira
ahasigaye icyo dukomeza kubasaba ni uko mukomeza kudushyigikira mukora subscribe kandi munatanga n'ubutumwa ku bandi bashobora kuba bukeneye ku nshuti zanyu. Ibyo twizera yuko muzarushaho kubikora kandi tunashimira Imana ikomeje kuturinda ngo namwe ikomeze ibabe hafi ibahe ibyiza bishobora gutuma mwumva munezerewe muri ubu buzima turimo, wumva nta guhangayika, ahubwo wumva yuko mu buzima urimo ari igisubizo atari kuba kwa ibibazo. Nubwo ibibazo byaba bihari ariko tugomba kubigendaho hejuru tukabaho tukabaho nyirango nicyo nakwifuriza buri muntu wese. Yego, urakoze cyane. Nanjye dusoza reka mbashimire cyane kuba mwabanye natwe, kugira abantu ubwira bakagutega amatwi ni iby'agaciro gakomeye cyane. Iyo twashyizeho twaplodinze ikiganiro tukaza tukasanga hari abakirebye uko baba bangana kose, rwose biratunezeza. Na niyo mpamvu ntasoza kino kiganiro ntabashimiye. Ndabashimiye cyane kubw'umuhate wanyu, kubw'ukuntu mukomeza kutwereka ko mudushyigikiye, mudukunda, kandi tubashishikariza gukomeza kubikora nk'abikorera kuko nta na rimwe tuzigera tubatenguha. Yego, urakoze cyane. Reka rero dusenge dushime Imana. Mana yacu, Mana idukunda, turagushimiye cyane. Tushimiye ko waduhaye umwanya mwiza w'ingenzi wo kongera gutekereza ku mibereho yacu ya buri munsi ndetse n'ibyadufasha. Usanga kenshi ubuzima bwacu bugorana kubera yuko tubutwara nabi, ariko muri uyu mwanya twongeye guhugurwa cyane ku bijyanye no gutekereza imibereho yacu ndetse n'ibihe byacu by'ibiruhuko tugira. Ikiruhuko cy'umwaka kirakenerwa kugira ngo twongere twubake umubiri wacu ndetse n'intekerezo. Reka dusabire rero imiryango, dusabire abantu bose bakeneye kino kiruhuko kugira ngo Mwami ubahe imbaraga ndetse ubahe no kurushaho gusobanukirwa no kumenya icyo bakeneyeho, kugira ngo mu gihe turi muri uru rugendo rw'iyi si tujye tubasha no kugira ibihe bituma twitekerezaho, bituma twongera kugarurwamo imbaraga, bituma twongera gusabana nawe muri byose. Reka ubuntu n'amahoro bikomeze kubana natwe. Nibyo dusabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Mwakoze cyane. Bye. Mukomere cyane. Turi kumwe.